Nukuri ntawe mwisi, ntawe Uwiteka, ntawe muhwanye, urihariye. Nukuri ntawe mwisi, ntawe Uwiteka, ntawe muhwanye, urihariye. Ibyaremwe byose biguhimbaze, kuko ufite ubuzima bwabyo mu kiganza cyawe. Ibyaremwe byose, Mwami Imana, bigutaramire, kuko ufite ubuzima bwabyo mu kiganza cyawe. Ibyaremwe byose, Mwami Imana, biguhimbaze, kuko ufite ubuzima bwabyo mu kiganza cyawe. Ibyaremwe byose, Mwami Imana, biguhimbaze, kuko ufite ubuzima bwabyo mu kiganza cyawe. Ntawajya impaka nawe Mana, ntawajya impaka nawe Mana, kuko ufite ubuzima bwabyo mu kiganza cyawe, kuko ufite ubuzima bwabyo mu kiganza cyawe Mana we. Ntawajya impaka nawe Mana, ntawajya impaka nawe Mana, kuko turi abo waremye, ushimwe usingizwe uhimbazwe, kuko turi abo waremye, ushimwe usingizwe uhimbazwe. Ntawajya impaka nawe Mana, Mana we, ntawajya impaka nawe Mana, kuko turi abo waremye, ushimwe usingizwe uhimbazwe, kuko turi abo waremye, ushimwe usingizwe uhimbazwe. Ntawajya impaka nawe Mwami Imana yanjye we, ntawajya impaka nawe Mwami Imana yanjye, kuko turi abo waremye, ushimwe usingizwe uhimbazwe, kuko turi abo waremye, ushimwe usingizwe uhimbazwe. Okay. Hanyuma rero turi kumwe mu kiganiro akaba ari nyine wongera ngo wayumvishe indirimbo ni nawe muhwanye, akaba ari iya Samuel Kwizera Samuel. Reka tugusezere tuvuga ngo nizere yuko twongera kugutumira uzumvira ubutumire bwacu. Turagushimiye, Uwiteka Imana aguhe umugisha. Reka rero tube tuzamuka.